bashaka kuvuga ko ijambo ry'Imana ngo ritari kure yanyu, ngo riri ku kanwa kanyu, ngo udasisi ku kanwa gusa, ngo riri no ku mitima, imbere ku mitima. Ngo ariko se bishaka kuvuga gute? Bashaka kuvuga kuko ngo umuntu niyatuza akanwa, ngo yarangiza kuzatuza akanwa, ngo akabyizeza ngo n'umutima wiwe ngo azakiza, ngo kubera iki? Ngo kuko ngo bivuga ngo mu mutima niyo umuntu ngo yizeze, ngo yarangiza kwizeza mu mutima, ngo akabarwa ko gukiranuka. None kwizera ngo ku mutima ngo kugatera umuntu abarwa gukiranuka, ngo yarangiza adatuza akanwa, none ngo bigatuma umuntu ngo abitungane imbere y'Imana. Hano ngaje kubwira ngo Imana ntiri kure yanyu, n'amagambo y'Imana ntari kure yanyu, ngo ari muri mwe mu mitima. Waje kubwira abagaya amagambo ngo niba muzatuye mu kanwa kanyu, ngo yarangiza mukabize nyene kuko ndagushaka icyo kitari. Ya. Igice cya 24 n'umurongo 15. Subira dusimbe dusome uwa 26. Bibiliya ivuga ngo kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera, niba ari izo mana basokuruza bakoreraga zo hakurya rwa ruzi, cyangwa imana z'abamori bene iki gihugu murimo, ariko je n'inzu yanje tuzakorera Uwiteka. Amen. Umurongo wa 26 w'iki gitabo wiyosura nyine haravuze ngo nuko Yosuwa yandika ayo magambo mu gitabo cy'amategeko y'Imana, yenda ibuye rinini arishinga munsi y'igiti cy'umwere cyegeranye n'ubuturo bwera bw'Uwiteka. Yosuwa abwira abantu ati bose ati, dore iri buye niryo muhamya kuduhamiriza ibyo, kuko byumvise amagambo Uwiteka yatubwiye yose. Nicyo gituma ribaye umuhamya muri mwe, kugira ngo mutazihakana Imana yanyu. Amen. Ndasubira muri uyu murongo 2 gusa nsomye hano. Haravuze ngo nuko Yosuwa yandika ayo magambo mu gitabo cy'Uwiteka cy'amategeko y'Imana, yenda ibuye rinini arishinga munsi y'igiti cy'umwera cyegeranye n'ubuturo bwera bw'Uwiteka. Yosuwa abwira abantu bose ati, iri buye niryo muhamya uduhamiriza ibyo, kuko ryumvise amagambo Uwiteka yatubwiye yose. Nicyo gituma ribaye umuhamya muri mwe, kugira ngo mutazihakana Imana yanyu. Amen. Ndaririmba ibitero 2 by'indirimbo mu Giswahili, ndangiza mvuga iminota mikeya cyane. Indirimbo y'150 mu gitabo cya Wokovu. Muraza kumva wenda ijana, sinzi ku ijana nimba ari ingoma nimba ari iki. Fate nataka kupokea baraka yake,
taka kubatizwa kwa Roho Takatifu, juu ya ahadi yake na pumzika sana. Aniahidi mimi kupata Roho sawa na bahari sawa. Ni neema yake aniretea yanayonijalia Ana kanisa lake Mungu linaipata mvua, vijito vya baraka vinamiminiwa sana, furaha ya uzima ni kubwa kati. Tuimbe haleluya, tumshukuru Yesu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake aniletea, anayenijalia, anayeniponya, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. mawimbi ya wokovu Yanatujia sana, Mungu natumba ujaze sisi sote watakatifu wake watakasike sana. Tuimbe haleluya, tumshukuru Yesu. sawa na Hadi sawa na bahari, sawa na bahari Mwokozi wangu sawa na bahari yake aniretea anayenijalia ndashima Imana kuko tubonye uyu mugoroba mwiza uko imbere yayo. Uyu mugoroba Imana iduhaye, Imana ishimwe, amen. Ndabashimiye mugo mwese abo twateranye uyu mugoroba, Imana ibaheze umugisha. Ndashimira itorero, ndashimira minisiteri ya Power mwemeye ko tubana uyu mugoroba, Imana ibaheze umugisha. Shima Imana yaturinze mu nzira tugashikana amahoro, Imana ishimwe. Ndashimira ku bwa bene data nabonye harabona ari nsanzwe mbona ku mashusho ariko asandi uko twabonanye, Imana ibaheze umugisha. Ndashimira bene data mwese ko tunezerewe uyu mugoroba. Iminota wenda kugira ngo tuze gusiga umwanya w'umuririmbyi ndababyina igisirimba, iriya minota sinyimara, reka nicemwo nka kabiri cyangwa gatatu. Amen. Imana ishimwe. Tuganira aya magambo batubwiye, magambo Yosuwa yavuze mu gihe cye cya nyuma, igihe cyo gusezera, ahamagaza abantu arababwira ngo muze mbabwire amagambo, namwe nimurangiza mugire icyo mumpamirije. Imana ishimwe. Ndababwira mwemeze nanje mugire icyo mumbwiye. Imana ishimwe. Umuhamagaro wa Yoshua nyuma ya Mose gupfa, Imana iramubwira ngo Yoshua ni wewe mbonye, ni wewe mbonye ugomba kuja busa ubwoko ukabushyitsa muri Kanani. Ngo aje kurangiza iyi sura ababwira amagambo uhereye kuri Ibrahimu. Aramubwira ngo murabizi, mubizi ko irari isezerano mwagiranye uhereye kuri Ibrahimu. Igihe se Tera na Banahori baramyaga ibigirwamana, ariko ngo ndangize mfata Ibrahimu mukura iwabo, ngo ndangize mu gihugu. Ndangije ko mu gihugu Ibrahimu ndamubwira ngo Ibrahimu, nzoguha Kanani kibi gihugu cawe, kandi nzaguha iki gituwe.
cyari gituwe andi mahanga kandi yari menshi kuruta Iburahimu. Ngo ndangize Imana iramubwira ngo Iburahimu muheza Isaka ngo muheza Yakobo muheza abahungu 12. Kandi nabuje kumuheza Yakobo ngo muheza Yakobo na Esawu, ariko ngo Esawu mujana muheza imisozi yiwe. Sezerano ndigumisha kuri Yakobo, ngo ndangize aba Yakobo ngo mbajana muri Egiputa, ngo bamara iminsi miremire. Ndasubira ndababwira ngo ngomba kuza wasubiza mu gihugu ngo nabasezeranije nkakibaheza. Semeni amena. Hashize ngo ibinyejana byinshi ngo ndabagarura mbageza muri kino gihugu. Noneho ngo muzi uko nabanye na basokuruza kera, muzi uko naciye inyanja nkayigabanyamo kabiri. Ingabo zari imbere yanyu, hari hariho ngo abami 5 bari imbere yanyu. Muzi ukuntu nabarwanyije, muzi ukuntu nabagize, ndetse ngo muzi babiri bo nigeze kubarwanya ndakoresheje inkota yanyu, ngo ndangize gukoresha amavubi ndabirukana ngo mbakura mu gihugu. Ndangije ngo mwebwe mbaheza ngo igihugu gituwe, ndetse ko murarya ngo ibyo kurya mutigeze muhinga. Igihe mwamaze kwambuka ngo mwasanze harimo ibigugu, ngo murangize murabirya, mubirye mutarabihinze mubisanzemo. Ndetse n'aya mami yararimo ngo abamori bari baragutse ngo babarwanye, nanje ndabarwanya. Ndangize mbaheza igihugu iki mbagabanya gakondo nigiriyayo ngo murangize muhibamo. None tugiye gutandukana namwe, ni mu matandukana ngiye kugenda nk'uko abandi bagabo baza bagenda. Semeni amena. None dore icyo nshaka kubabwira ngiki mundahirire. Amena. Amen. Semeni amena. Semeni amena. Ndashaka ko mundahirira gusa nako kajambo ngiye kuvuga. Ndahirira rero kubabwira, arabwira ngo mundahirire ko mutazongera, ko mutazava imbere n'Imana yawe, ngo mwakorera izindi mana. Amen. Kandi ngo mubihamye. Amagaza ngo rubanda, amagaza abantu benshi, ndetse ngo amagaza abatanzi n'abakuru, abacana imbishi, arabwira ngo ngiye kubabwira ko mumubamirize mwe. Ndashaka ko mumubamiriza neza nimara kureba ko mutazimbura Imana mugasengera izindi mana. Harimo amagambo abiri gusa ariyo ndangiriza. Asante. Sinza mbishobora Rwanda baje. Haleluya! Eko ndabishobora none. Ndabishobora. Umva amagambo Yoshua cyari kugituma ngo babwire aya magambo. Ngo kwari kugira ngo babihamirisha akano, ngo nibamara babyizeze imitima. Nzambareba nkareba uko mukorera Imana, sinzi ko ariko no mu mitima ameze. Iyo tubyinye, iyo turirimbye, sinzi ko no mu mitima ariko habameze. Paulo yanditse gute? Abwira Abiroma igice cya 10 umurongo wa 10 ngira ngo yarababwiye ngo uwereka umurongo wa mbere, yarababwiye ngo muzi gukiranuka, ngo mfite ishaka ngo ry'Abisiraheli, ngo ndifuza kuko ngo nabo bamenye Imana kandi cyane. Semeni amen. Ndashaka ko bakizwa ngo kandi cyane, ariko ngo murabizi kuko ngo bihimbiye gukiranuka. Sinamenya ngo nimba gukiranuka bihimbiye ngo kuva ku Mana, nimba ngo gutunganya, ariko ngo muzi amategeko avuga mu Giswahili ukuntu hambwiye kuri ako kajambo kavuze ngo semeni amena, semeni amena. Baba gukiranuka byashatse kwihimbira ngo kwari gukiranuka kujangwa n'amategeko, ngo ariko hariho gukiranuka ngo kuzanwa no kwizera Imana kuvuye ku mitima. Ngo bashaka kuvuga gute? Ngo bashaka kuvuga ngo ntawavuga ngo manuke ngo azamuke ngo aje mu ijuru ngo akure y'Imana, ngo akure Yesu Kristo ngo amuzanane ku isi, cyangwa ngo amanuke ngo aje kuzimu ngo amukure mu bapfuye ngo amuzure. Ngo bashaka kuvuga gute? Semeni amen. Reka ndebe nimba ibyo muvuze
ngo barangize Yoshua arahamagara ngo mara kuhamagara ngo baramuhumuriza baramubwira ngo ni ukuri kose ngo biragatsindwa ngo kwimura Imana yacu ngo niyo tuzakorera gusa ngo kuko yadukuye ngo mu gihugu cya Egiputa bikatugeza hano ngo bari kuvuga ayo magambo Yoshua arabwira ngo je uko mbambabona ko ndabona ku mitima yanyu ngo muzoyinyimura ko ndabitegereza nkabona mutabasha timuzobibasha mwenyine timwo byishoboza ngo ariko arabwira ngo reka basi dusubiremo ubwo muvuze ngo muzabikura kiranutse ngo muzoyikurikiza ngo reka mbare ni ngo kuvuga mu yahe magambo semeni amenda ni ngo kuvuga ngo kwebwe tuja hanze ko turarebana yindi yakugiriye neza uzoyikomeza ukavuga ngo iyi nuko k'Imana nzoyikomeza reka turebe umuhamya Yoshua arabwira ngo semeni amen ariko n'ubundi abo bazanya kamara tugashaka umuhamya kamara tugashinga ibuye ry'umuhamya tukavuga ngo ubwo tuvuze gutya ngo tubihamishije mu gitabo cy'Abakama uvuga ngo biriya ari muri Israeli bwacu ariko kambwira mu gitabo cy'Abakama ngo abantu banone muri iki kinyejana wao waamini kwamba ngo Mungu ni mwokozi wao hariho Imana umwami wacu ngo n'umucunguzi wacu ngo abanone bakubako bakemera ko ngo Imana ari umwami wabo gusa ariko ngo ndi umucunguzi wabo gute bavyamya bakavuga ngo ni Imana yabo ngo ariko si umucunguzi wabo kubihamisha kanwa ariko ngo ntibabyizeza imitima yabo kuko bitwa ngo bazabamvugisha kanwa ngo ariko natata mu mitima yabo mu gitosho ngo nkarangiza bari kure akamwa kamba hafi kwa sababu mu gitabo cy'Amatayo azavuga gute haravuga ngo sabavuga gusa mwami ngo zije mwami ngo nkeresa bakora uko datamwijwe ashaka nababivugisha kanwa ngo bamara bakabyizeza n'imitima yabo nababivuga yari kavuga ngo ni muhamye kuko ngo nta yindi Mana muzokorera ngo bakabihamisha kanwa yarangiza akabwira ngo ngiye gushiraho ibuye Yoshua yashize ibuye kabiri amaze kuja bukuruzi yashize ibuye rya mbere ngo aravuga ngo iribuye abana banyu ntibaricaho ngo bakabaza ngo siriwe risobanura gute ngo muzovuga ngo Mana yacu yaducishije ahangaha ngo tujabuka humutse none ga ngo barishinga ubwa kabiri ashingira ingiri arara ngo reka dushire bino buye bya kabiri nimuhakana ibi mumpamirije akanwa ni uzamura amaboko nimuhakana ngo rizabamenyesha yonyine ngo rizabiburanyiriza yonyine yemwe dufite abahamya kandi ijambo ntiriri kure riri mu mitima abahamya barahari kandi bari mu mitima ndetse n'ibi bikuta ni abahamya ko twigeze ko twahamirije Imana yacu tukavuga ngo niwe wadukuye muri Zura ngo tuja busa na Rusizi ngo tuzogukorera gusa nimuyihakane ngo izababera abahamya yonyine reka babwire ryo jambo semeni amen umuhamya ntari kure umuhamya ntari kure ari hafi yawe semeni amen umva ukuntu umwanditsi yavuze ngo amategeko ngo nayakuye ku bisate z'amabuye ngo nyandika ku bindi bisate ngo by'inyama imbere mu mitima kubera ko ngo imbere mu mutima ngo niwe umuntu ariko Paul yaragaze mu magambo akantangaza ndabyimye ngiye kuzina akambe kuzina bampambaga yusarire mfite intege nkeya z'umubiri Niko abahungu ndabagira gute kabukongera
Imana bafashe, Imana baheze umugisha. Ngiki icyo Imana dushaka rero ni ukubihamisha akanwa tukabyizeza imitima. Ibyo tubaye tuvuga ibi dukorera mu materaniro ngo bikaba n'iby'imbere mu mutima. Apana gukiranuka kw'inyuma ko kwihangira. Maze iminsi ndimwe akajambo Paulo yandikiye abikorosayi arababwira ngo bamwe bari mu kwigomwa bimwe ngo by'imibiri yabo ngo bakigomwa bimwe ngo ndetse bizobafasha imibiri yabo ngo ariko mu byo bahabigomwa ngo bidafite na hato ngo bihuriye no kurwanya irari ryabo. Ngo kuko bari mu kubabwira abandi bakabwira abantu ngo tugakoreho tugasogongere tukagere gute ngo ariko ibyo nta sano bifitanye ngo ne kurwanya bo bimbere indani. Umuntu w'imbere ntarwandika imbere, umugabo w'imbere imbere niba kubwira akababwira ngo gukiranuka Imana ishaka ni ugukiranuka imbere. Semeni amena wanini yaravuze ngo wanaongozo mbele wa Mungu ndiye watoto wa Mungu. Iri buye rizobahana. Kandi nasomye Bibiliya irambwira ngo kuva umunsi Yoshua yapfuye bamareka Imana ariko basigana yamenye ko bafite umuhamya. Kandi ngo yabarakije imbere y'ibuye arabangwira ndagiye ari kwiri rizobahana. Dufite ibuye ni gute Petro yanditse semeni amen ngo niwe buye rizima ryanzwe ngo namwe barakomana ryaratoranyijwe. Kandi ngo rangize bigice akajambo maze iminsi mbaye numva wega Petro yanditse niba akarangiza nakazambo Petro yavuze ngo dufite ibyahanura ngo birushije abandi yose gukomera. Nubuye buhanuzi yari kuvuga ngo birushije abandi yose gukomera. Yakavuga ngo uhereye ngo mu isezerano rya kera ngo bahanuzi bose bahanuye kuvuga kwa Yesu Kristo ngo kurangiza kuvuga kwa Yesu Kristo ngo kurasohora. Ngo mara nabwira ngo ariko rero uko buhanuzi bwakomeze ngo kuko kwinyenyeri ngo umuco wakira mu mwijima. Noneho ngo ariko nimugira neza mugakomeza uko kwizera mugakomeza ubwo buhanuzi mukabukomeza ngo muzoba mugize neza ngo kugeza igihe inyenyeri yo mututu ngo izarangura imitima yabo ni inyenyeri yo mututu. Yego ngo utegereza nyiri muco wenyine gusa. Ayi Imana yanje ako babaye guturungu uko muri mu kwitukurizika Pero como kwitukuza ako ngabo ndimo kwibwiriza none rakabaza pindura te bwiriza ku bagore bitukuza imbere y'Imana. Sababu nanzi zabimbaza we izambaza ko nabonye abagore bituje ngo nariko kuzomerwa kwiva batazi ariko nabonye umukobwa waruhe kari hirya umukobwa waje wirabura kugira ngo mumenye amani ariko kubera ko atitukuje ari muri no nkanga n'ibitanda mugurira amata. Nabandi we barakubona umugore Bujumbura ushabaje nuko Imana afite umukazana ntiyavuye iwacu we reka seko afite abakazana nari ni igitanga cera pwe ariko yari umukara yamayituza. Hapana sukuri kujambo jima aya nijarira ni Mwokozi wangu
kandi iyo mbangaririmba rimwe nza ngaririmba ngaririmba nkuragiye najya nicaye umuhamya ni Kristo uzuduhamiriza akatubwira ngo nubwo n'abapfiriye ariko ntibakinkorera neza nubwo baba babyina kure mu gitabo cya Yeremiya umva ukuntu Yeremiya ko hari umukozi wa data we yariko abwira Imana ikamubwira ngo Yeremiya we rangiza bari abana no mitima yawe niko hameze natangaye Imana Imana nitegereje ukuntu ko ndabona babavuga ko babavuga Imana ikambaza ngo Yeremiya urabonye ukuntu habagira Imana ikamubwira ngo reba mu mutima reba mu mutima igice cya cyenda Imana ngo izohana semeni amen ese ko tukwere kumzema na nuko Imana bafashe Imana yazimisha aho tuzayavuga ejo rero amasaha yacu arageze Imana yazimisha amashi menshi imbabazi ziwe ziditaba ntaragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye nuko ngiyamagara imbabazi ziwe zitaba ntaragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye Komanga sanganirwa isoma basinde ziramubera mbegi komanga sanganirwa isoma basinde ziramubera nuko ngiyamagara imbabazi ziwe ziditaba haragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino usange nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye tuzamure Imana amaboko Bariza mugenzi wangu umeze neza Tima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima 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 nkunda cyane ndakubabariye
ziti usange mutima wanjye nakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane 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 nakubabariye zamuri mana kine sande ganga tundeke tundekure mana we nagufite sinabasha tundeke tundekure mana nagufite zima sinabo tundeke tundekure ufite nta buzima sinabasha tundeke tundekure nta ufite nta buzima sinabasha tundeke tundekure nta ufite nta buzima sinabasha tundeke Haleluya. Jewe nezerewe nyuma y'abandi bose kandi ninjiye mbere y'abandi bose ariko nje kunezerwa nyuma y'abandi bose. Amen. Ngiye gutanga haleluya kubera ko umutima wacu uranezerewe. Amen. Haleluya. Twongere kandi haleluya. Amen. Buriya ikintu gikomeye mu buzima iyo ubonye urataramye utahanya akantu gato ni ukugaha agaciro. Nahaza mbona abantu bari kubabyina nagira igeno giza bigaparangana by'inkundire ngasohoka ariko reverara arabwirije mu kubwiriza bihurirana na message y'ururutse umutima numva ndanezerewe mbona gukurikira ijambo neza. Haleluya. Reverend ndamusabye pardon sinje wo kwice tegeko ariko hari akantu Aimable nawe acuranzeho gatoya ni iminota 3 namara revera senge iyo minota ayimbabarireho niko mbimeze. Ako kantu hari akantu acuranze hari akantu yacuranze aba ariko kamfasha nibyo revera aratubwirije. Imana igumugisha kabisa. Amen. Imana ishimwe ko abashitsi bose bafite ibyangombwa bikwiye. Aimable sha nari maze imisi nkugwaye kabisa naramuhamagaye ndamuhamagara sha Aimable ngwino ucuranga soro mbabarire wosanga uri data bukwe nico kibazo naze kwibaza. Imana igumugisha curanga ibindi mbabarire
n'ibyo mu ikanisa ngaho. Reka mbasabe muve hasi mwese basenge duhagaze. Karibu gusenga. Mana turagushimiye, Mana tukuzamura icyubahiro kuko uri Imana, Mana tukuzamura icyubahiro kuri uyu mugoroba watanze kuri